Dutuze aba hano badufungurire kugira ngo dutangire dusezeho muri isi naho tuzakirira nta hantu hasagerwa n'umugisha ibibi nta hantu twabihurira Turizwa ibyago biriho kandi kongeye kubasuhuza kandi tubaha ikaze. Turizera ko aho muri mumeze neza, nubwo twebwe aho turi irubavu igisenyi tutameze neza. Inshuti, abavandimwe, abamenye inkuru y'urupfu rwa Gisele Pelicius Nsabimana, na n'ubu biragoye kwakira ko uyu mwana w'umukobwa ku myaka 27 ishyira 28 atakiri kumwe natwe ko yamaze kudukurwamo. Iki gitondo rero turi ku bitaro bya Gisenyi, niho tubanjirije kugira ngo twakire umubiri wa Gisele Pelicius twerekeze mu rugo no ku rusengero kumusezeraho bwa nyuma. Ngira ngo mu mavideo yagiye acicikana ku mbuga nkoranyambaga y'ubuhamya bw'umugabo we, ababyeyi be, Aline Gahongayire, ababanye nawe, abakoranye nawe, mwagiye mubona uko bahamya ko Gisele yari umukobwa uzi kubana neza n'abantu, umukobwa ukunda Kristo, umukobwa ukunda Imana kandi ushaka guhamya Imana. Nimugoroba mubiri wa Gisele nago twari kumwe nawo, ngira ngo niyo mpamvu twari dukomeye. Ariko muri iki gitondo kubona Gisele asohoka muri morgue ari mu isanduku, uko waba ukomeye kose, uko waba ufite umutima wihangana uwo ari wo wose, inimba n'agahinda n'umubabaro nago bibura gutaha umutima wawe. Gisele hari hashize umwaka n'igice akoze ubukwe, hari hashize ukwezi yibarutse mwana. Murumva ko Gisele yarageze mu bihe byiza byo kuryoherwa n'ubuzima, ibihe byiza byo kwenjoyinga ubuzima, ibihe byiza byo kwakira amasezerano Kristo yamusezeranyije. Ariko kandi muri ayo masezerano harimo n'aya ngaya. Rero ababyeyi bacitse umugongo, abagabo ikiniga n'agahinda ni byinshi kuri twebwe, kuko na n'ubu ntabwo turabasha kwakira Gisele Pelicius. Turi kuri morgue ko namaze kubivuga, ababyeyi bacitse umugongo, imbaraga ni nazo, abenshi bari kuvuga ko
Gisele yakabaye atajyaho urupfu rwa kabaye rwo rutwaye, ariko Imana ikora uko ishatse kandi ibyo ikora na ujya uyigisha inama na nubo ijya igisha inama. Ntabwo byoroshye, saba ngo mukomeze kwihangana, bifuriza gukomera. Njyewe nahumure nabaha Himbaza TV na 10 to 10 TV n'abandi turi hano kugira ngo mukurikire uno muhango. Nahumure narito twabaha ihumure ryonyine twabaha uwari baha wababwira ko abahaye ihumure yababeshye, ahubwo Kristo wenyine niwe wabasha kubaha ihumure, kuko twe nago twatsinze urupfu ariko Kristo yatsinze urupfu. Nibyo byiringiro, nico cyizere ababanye na Gisele uyu munsi bafite, ni nabwo buhamya ababanye na Gisele uyu munsi bari kugarukaho cyane. Ku mashusho muri kubona ko aha turi ni mu rugo aho Gisele yaratuye iwe, aho n'umugabo we bicaraga bagasenga bagasaba Imana kububakira ndetse n'indi migisha n'ubufasha butandukanye abashakanye tujya dusaba Imana. Gisele ari mu nzu ye bwa nyuma nari bubashe kuvuga na uri bubashe kumuvugisha ngo byibura mwibutse ya migambi n'imihate twari dufitanye nawe. Umugabo gukomera naguhari, ariko kandi reka twishimane n'abishimye n'ababaye tubarane nabo, kandi mu byago nk'ibi ngibi tubatabare. Innocent umugabo wa Gisele nawe ni muto, murebye ku isura, urebye mu maso n'imyaka n'imito. Rero kubaka urugo nyuma y'umwaka n'igice karusigara muri wenyine n'umwana wavutse kavuka igihe kitageze, ariko kubw'umuhati mama we yari afite wo gukunda umwana, okumva yakubaka akamwitaho, umwana nabe yaburira ubuzima mu bitaro kubwo kuvuka igihe kitageze. Mu by'ukuri nawe uri inosa aha ari yita arimo warira waboroga wabazimana ngo ni kuki waba nk'abitorero bamwe basabye ko tabitagaruka kubw'imirimo myiza. Impamvu turira, impamvu turi kurizwa n'urupfu rwa Gisele, suko Gisele apfuye adukuwemo yego, ariko ya mirimo bwa buzima bwiza Gisele yararimo twabanagamo nawe nibwo uyu munsi turi gukumbura cyane. Umwana na papa basezeye kuri mama bwa nyuma, bafata ifoto y'urwibutso kugira ngo umwana nakura azamenye ubutwari mama we yagize, ndetse azanamenye ko kuba yarakuze atabona mama ari uko Imana yahisemo ko nyuma yo kuva mu bitaro umwana amaze gushyika agwije ibiro 2,700, Imana izerekane gukomera kwayo binyuze mu rupfu rwa Gisele. Kubyakira biragoye, ariko se inde wakwakira urupfu? Na Maria babanye na Kristo bamubonye ahetse umusaraba
bararira barizwa nuko umwana wabo agiye gupfurupfu biri ku musaraba ababwira ati ndi mwirire mwebwe n'abana banyu ko ijambo ry'Imana ritubwira ariko ikikomeye muri byose gikuru muri byose nuko Kristo yavuye mu mva yagiye mu mva kayivamo rero urupfu nubwo ari urupfu rudutwara abacu ariko narwo hari warutsinze haraho rwapfuye njyo byiringiro iryo humure abazi Gisele uyu munsi bafite turakomeza gukurikirana no muhango turabaha update ko biri ko bimeze ariko ndi mwihangane kandi ni mukomere kubona umwana w'ukwezi kumwe wakaba yari mu gituza cya mama we tari kumwe na mama we mu mubiri kubyakira biragoye kubona umugabo umusore wiyemeje kurushinga ibishuko biri hano hanze dufite urubyiruko society ifite fakaye nyuma y'umwaka umwe n'igice nyuma ya honeymoon mu mubiri kubyakira biragoye kumva ko Gisele wavutse mu mwaka w'1995 akiyemeza gukurikira Kristo yitabye Imana tabonye abuzukuru abuzukuru ni kure tabonye umwana we yiga ishuri tumvisha umwana muhamagara mama c'est très difficile ariko kandi kumana na kigoye ni muhumure ihumure riri muri Kristo kanaryo twabaha ariko kandi ni mukomere ukomeze no kwihangana byo ngo dukomeze abandi muhabwe umugisha turabakunda no kugumutegura wawe bitwe byadutungura
ariko mu ijuru tuzi ko ibi byari bizwi bizwi ko hari abahari iki gitaramo bizwi ko tuzaba duteraniye muri iyi nzu izina ryawe nirishimye uyoboye gahunda ntuvuze ngo mubibaho byose tujye dushima tugushimiye umugambi wawe mwiza wagize muri uyu muryango ubwo wifuzaga gucyura uyu Gisele umugambi wawe hari harimo ko hari ibyo ushaka kumurenza ubu nubwo hano hari amarira ariko mu ijuru hari igitaramo abamarayika bari gushima ijuru riri mu munezero icyubahiro n'ikindi cyane muri gahunda rero y'uyu munsi turayikuragije babanye natwe hariya kuri moruge tugeze muri uru rugo hari imirimo igiye kuhakorerwa turahava tujyana mu rusengero gahunda z'uyu munsi zose tuzishyize mu biganza byawe umwuka w'imana umwuka wawe wera abe muri gahunda zacu urakoze kuri kumwe natwe dusaba iyi mitima ye kwihangana dusaba iyo umuryango ye kwihangana we gukomera kuko tuzi ko ibi bishushanya bifite icyo bivuga kandi mu bwami bwawe hazaba hari amahoro turi kumwe na Gisele ataryamye muri iyi sengero aririmba indirimbo z'agahozo ibyo tuzatunezeza urakoze rero twigaho igiye kuba turayikuragije bigenze neza nisozamoro turagushimira byose turabigusabye twizeye mu izina rya Yesu amena amena dutuze abahano badufungurire kugira ngo dutangire dusezereho noneho bahera ku mwana na Musa abari hano baratambuka bari kumusezeraho muri kudufasha kuririmba naho iyindi gahunda tugiye kubikora ku rusengero tugiye kubikora turi kuririmba tuduce gutya cyangwa bace gutya basohokera hanze bagiye kumanza umwana noneho reka mudufashe kuririmba indirimbo ya 336 ni hehe abizera bazajya kuba turi kuyiririmba gahunda turi kuzikora ni hehe abizera bazajya kuba muri iyi si naho tuzakirira
Yeah.